Umva kino kigereranyo. Ubushakashatsi bwagaragaje ko twese dutangira umwaka dufite intego, dufite imbaraga, turi kumva rwose umwaka ugiye kuba uw'amateka, uw'imigisha kuri twebwe mu kazi dukora, mu mpinduka n'ibindi bitandukanye. Mbese mu yandi magambo, dufite intego. Ariko ngo 90% iyo bamaze amezi 3 ya mbere y'umwaka, baba batangiye kubona ibi umwaka utangiye kuzamo ibizazane, yewe na za ntego zabo zidagishoboka, ahubwo kugira ngo bakomeze bahatane kugera ku ntego zabo, bakagaruka bahatana no kugira ngo basurvivinge, mbese kurya, kunywa, kwishyura inzu, kwishyura abana amashuri, mbese bya bindi by'ubuzima busanzwe. Ikibitera rero ni uko ngo umwaka wose aba ari muremure ku buryo utawukoramo ibikorwa ngo urangize umwaka udahumeka, utaruhuka. Aba ari ingenzi rero gufata igihembwe cyangwa se gufata amezi 3 ugakora cyane, ariko ukongera ukagira gute? Ukaruhuka. Rero tugiye gusoza ano mezi 3 ya mbere y'umwaka, ariko ndagira ngo ubwire ko abantu benshi cyane baba bafite ikibazo cy'aho kuruhukira, kuko baba bumva bahendwa cyane. Rero twaguteguriye gahunda, porogaramu yo kugira ngo turuhuke, tunezerwe, dusabane, ndetse twongere dusubize ibintu ku murongo, dukore evaluation kugira ngo intego zacu tuzazigereho. Iyo gahunda rero izaba kuri 29 z'ukwezi kwa gatatu uno mwaka wa 2026, izabera kuri Tamtam Beach. Kugira ngo witabire iyo gahunda rero bisaba kugura tiketi y'10,000 byonyine, ariko ayo mafaranga yose uzayakonsoma, uzarya, uzanywa, umuziki, koga uzaba ubyemerewe, amafoto meza cyane, video zo kukwibutsa ibihe byiza. Ndetse nshuti yanjye, ndagira ngo ubwire ko harimo na gihe cyo guhura n'abantu bagiye batera imbere mu byo bakora, bakatugira inama. Ntuze gucikwa rero. Ukeneye tiketi ni 10,000 byonyine, mbaza tuzabe turi kumwe.